gusuje kandi nkuhaye ikaze ku Bicu TV kanizere ko meze neza hano wasura atandukanye ukomeza gukurikira gahunda z'Ibicu TV. Tanasha yakuye agakumu ku kaboko k'umwana we yabyanye na Diamond avuga ko adashobora kugurisha roho y'umwana we kwa shitani. Uyu Tanasha yakuyeho agakumu k'igikundiro k'umukara kari kaboshye ku kuboko kw'ibumoso k'umuhungu we kugira ngo amurinde amaraso y'ikibi. Aka gakumu k'umukara kavuzweho byinshi nyuma y'ifoto ya Nasser Junior. Uyu mwana Tanasha yabyaranye na Diamond yasakajwe ku murongo n'abantu benshi bavuga ko gafitanye isano n'urupfumu. Mu mafoto y'uruka ya Diamond Platnumz n'umuhungu we babyaranye na Tanasha byagaragaye ako gakumu katari ku kaboko, biba byakomeje kuvugwa ko umuryango wa Diamond washaka kumutangiza mu bucuruzi bw'imyuka mibi, ariko Tanasha we arabyanga. Muri imwe mu nyandiko ze, nyina w'uyu mwana yavuze ko adashobora kugurisha roho y'umwana we kwa shitani cyangwa se kwa satani. Asiga benshi bafite ibibazo byinshi kurusha ibisubizo, aho yanditse abicishije kuri Instagram y'umwana we agira ati: sinzigera ngurisha ubugingo bwanjye. Aha Tanasha yivuze mu izina rya Nasser Junior cyangwa se kuri Instagram page y'uyu mwana wabo. Uyu mubyeyi kandi yanahinduye bio ya Instagram y'uyu mwana, impinduka zikomeye zashimishije benshi. Nikubwira kuri aba Diamond nyuma yo gutandukana na Tanasha yavuze yuko ngo nta mukobwa ngo burya yingingira kumukunda, rero ngo aba bafite ibibazo bajye babijyana hirya. Ni umuhanzi Diamond Platnumz yasize abafana bibaza byinshi nyuma yo kugirana ikiganiro n'abanyamakuru ku gicamunsi cyo kuwa gatatu tariki ya kane Werurwe, aho yari yahamagariye guhurira muri hoteli ya Serena i Dar es Salaam. Uyu muhanzi wisanze mu bikorwa byo gusebanya asubije abamushinjaga kuba imbata y'abagore, avuga ko kuba abagore bamukunda ntawe aba yakiza gahato nk'uko bisanzwe. Abantu benshi bari biteze ko aza gukemura ikibazo cyo gutandukana na Tanasha n'ibivugwa, kuko yari yabanje guteguza ko ashaka gutanga uruhande rwe kuri icyo kibazo. Umuhanzi Diamond Platnumz yasize abafana bibaza byinshi nyuma yo kugirana ikiganiro n'abanyamakuru ku gicamunsi cyo kuwa gatatu tariki ya kane Werurwe, aho yari yabahamagariye guhurira muri hoteli Serena y'i Dar es Salaam. Hanyuma icyakora abanyamakuru barumuye cyane, kuko byaje kugaragara ko uyu muhanzi ukunzwe cyane mu njyana ya Bongo Flava, itumirwa ryabo ryari rijyanye n'imurikwa rye, afite ikiraka cyo kwamamaza, aho yivugije ijambo nyine ashimira yuko iyi kampani ikora amarangi imyaka mirongo itatu murabizi ngo ni iyiwe. Bino byinshi cyane yivugira kuri ino kampani n'ibyo yari agiye gutangira, ayibera ambasada akajya aca hirya adashaka kuvuga ku bya Tanasha. Abanyamakuru babaje Diamond impamvu yari atavugwaho rumwe ku bijyanye n'abagore, avuga ko abagore bamukunda ntawe bashyizeho igitutu. Diamond avuga ko yavuze ko abagore bamukunda ari uko hari ibintu byiza bafite biteze kumukuraho, yemwe ngo banafite icyizere cyo kubibona. Ahangaha yabicishe muri aya magambo yagize ati: bashiki bacu ubwabo ni ibintu bazi nyakubahwa. Aha yabwira umunyamakuru ati: uratekereza ko hari ubafatira inkoni ngo bankunde Diamond? Njye Diamond bazi neza ko bosi wabo ari umuntu mubi. Aya ni amagambo Diamond Platnumz yasubije ubwo bamubazaga ku bijyanye n'abagore. Muri ikiganiro Diamond ntabwo yigeze avuga ku itandukana rye na Tanasha, kuri abanyamakuru barahatirije ngo babimubazeho, gusa undi arabangira. Hanyuma nabangaba rero nyuma yo gutandukana hari undi mukobwa uri gushirwa mu majwi ngo washatswe na nyina wa Diamond Platnumz. Umukobwa wo muri Oman ngo nyine nyina wa Diamond yamushakiye nyine, ari bivugwa ko ari usenyura urugo. Ni amakuru yagiye ahagaragara avuga ko Tanasha Donahoza, umukunzi wa Diamond Platnumz, yatangiye gutakarizwa icyizere amaranye mu rukundo n'uriya muhanzi amezi atanu gusa, ndetse hakaba hari umukobwa ushyirwa mu majwi nk'umusimbura we. Amakuru ari hanze avuga ko nyina wa Diamond atigeze akunda Tanasha, bijyanye n'uko hari ikizungerezi cyo mu gihugu cya Oman yari yaramaze kubonera umuhungu we. Bivuga ko uwo mukobwa akomoka mu muryango w'abanyemari, ari nayo mpamvu Sandra Kasim Sanura nyina wa Diamond Platnumz yifuje ko umuhungu we yaba ari we arongora. Bwa mbere uwo mukobwa yahuye na Diamond Platnumz muri Gicurasi 2019 ubwo uyu muhanzi yari yagiye gutaramira muri Oman. Nyamukobwa ngo yahise atangira kwiyumva mu ndirimbo za Diamond, watangira no kumukunda atyo. Umwe mu nshuti za hafi za Diamond yabwiye ikinyamakuru Global Publishers ko mu ntangiriro za 2019 nyina wa Diamond Platnumz yamusabye kureka Tanasha ngo amusimbuze uwo mukobwa w'umunya-Oman, undi ahitamo kubigenza gake. Impamvu ngo ni uko Tanasha yari afite inda y'amezi atatu. Watanze amakuru yavuze ko nyina wa Diamond n'umukobwa we witwa Esma bajya bacishamo bakajya gusura
umukobwa muri Oman avuga ko nk'umuntu uzi neza uriya muryango ntabwo ngo yababajwe no kuba atanashara atandukanye na Diamond Platnumz. Aya makuru yanashimangiwe na se wa Diamond na se wavuze ko uwo mukobwa yamwumviseho gusa yirinda kugira byinshi amutangaza. Umuryango wa Diamond burya ngo nyuma nawe waje gukora ibiro bishimira igenda rya Tanasha. Amakuru avuga ko ku wa mbere w'iki cyumweru umuryango wa Diamond wakoze ibirori wishimira igenda rya Tanasha. Ni ibirori byabereye ahitwa Madari Tegeta i Dar es Salaam. Uwitwa Uncle Shamt umufana wa nyina wa Diamond yemeje ko ibirori byabayeho bishimira igenda rya Tanasha. Mu ntangiriro z'iki cyumweru nibwo Tanasha Donna yasubiye iwabo muri Kenya avuye muri Tanzania nyuma yo gutandukana na Diamond Platnumz. Hanyuma yo gutandukana na Diamond Platnumz abagiye bakundana na Diamond abagiye batandukana nyine nawe cyangwa se undi mukobwa wese bagize bahora Diamond mu bijyanye n'urukundo nubwo ntazi nimba ntabyita urukundo. Hari amagambo menshi bagiye bavuga. Witwa Tunda wakundanyeho na Diamond yahawe urw'amenyo Tanasha we nyuma yo kwirengagiza impanuro yari yamuhaye mbere y'uko abijyamo mu minsi mike ishize. Uyu Tanasha yavuye mu buzima bwa Diamond ariko abahoze ari abakunzi be ntibamwibasira nk'uko we yagiye abihenuraho. Harimo n'umwe mu bakobwa Diamond yaryamanye nawe ubwo yakundanaga na Zari. Witwa Tunda we yeri yasobanuye ibibazo bimwe na bimwe byateye gutandukana kwabo kuko avuga ko Tanasha yinjiye mu mubano na Diamond kugira ngo yubake umwuga wa muzika atari kurukundo. Abakunzi b'amazimwe bo muri Tanzania bavuga ko Tanasha yashakaga gukoresha amahirwe yo kwiha imbaraga kuko igihe cyose Diamond yabaga agiye kwigaragaza ubyahoraga hari rero yashoboraga kumenyekana ku isi hose. Ibingibi sinzi niba nabihuza n'ukuntu Diamond nayo yavuze ko abakobwa bafite icyo bashaka nyine nawe wenda yabavumbuye ariko ntabwo mbizi. Ndivugiye Tunda yavuze ko iki ari ikintu abayobozi ba Diamond batigeze bumvikanaho kuko atigeze asinya muri WhatsApp cyangwa ngo abe yarashakanye n'uyu Diamond. Tunda yabisobanuye agira ati abayobozi bari bamaze kubona intego yo gukora muzika binyuze kuri Diamond kandi ntibyabashimishije. Niyo mpamvu indirimbo yabo Gere iri munsi ya paji ya Diamond. Ntibashaka ko Tanasha abona abafatabuguzi n'ibitekerezo byinshi. Tunda yongeye ko Mama Dangote na Esma Platnumz zifuza gusa icyiza kuri Diamond. Ikigaragara ni uko rero Tanasha yashakaga gusiga umuhungu we muto kugira ngo asubire muri studio kandi anakore ibitaramo no kuzenguruka cyangwa se amatours. Rero mama wa Diamond we yanze gufata inshingano z'uyu mwana. Tunda yagize ati rero yagarutse apakira ibintu bye nyuma ajya muri hoteli maze yerekeza muri Kenya bukeye hamwe n'umwana we. Ubu turategereje ko atangira gusaba inkunga y'abana nka Hamisa Nazari. Uyu Tunda nawe nkuko nabikubwiye yigeze gukundana na Diamond Platnumz ariko nyikubwira ko raba bagiye bakundana na Diamond Platnumz iyo bagiye babwira Tanasha Zari we yamuha ubutumwa bukomeye. Ndetse uyu wahoze ari umugore wa Diamond Platnumz witwa Zari Hassan yabwiye mugenzi we wamusimbuye Tanasha Donna ko nta gingwe ihindura ibara ryayo ndetse yongeraho ko nubwo inzoka yakwiyuburura kajana itabura kubayo. Mu butumwa yashyize ku rubuga rwa Instagram Zari Hassan yabwiye Tanasha ko Diamond adashobora guhinduka na rimwe. Uyu yamubwiye ko ukwiriye kumenya udashidikanya ko ingwe idahindura uruhu rwayo kandi ko inzoka yakwiyuburura kose ihora ari inzoka. Tanasha Donna yavuye mu rugo rwa Diamond mu mpera z'icyumweru gishize nyiramurabyibuka twagiye tubageze inkuru zabyo. Yari kumwe n'umwana we nyuma yo gushwana na Diamond wari mu gitaramo i Los Angeles. Nubwo ibya Diamond na Tanasha byaturutse mu cyumweru gishize umunyakenyakazi yashinje uyu muhanzi kumuca inyuma kenshi ndetse amwita imfizi y'akarere y'ibiyaga bigari. Hashize imyaka ibiri Diamond Platnumz na Tanasha bakundana ndetse uyu mukobwa yanze umusore bari mu rukundo rw'uyu muhanzi yamwegeraga akamubwira ko yamutwaye umutima. Tanasha yakuye mu bye n'isezerano yahawe na Diamond ko bazakora ubukwe ku wa 14 Gashyantare 2019 ariko bwarangiriye mu binyamakuru gusa. Amakuru avuga ko Diamond Platnumz yabwiye Tanasha ko atashaka umugore kuko ngo benshi mu bafana be ari abakobwa bityo ko aramutse yifungiye ku mukobwa umwe yakwangiza umuziki. Amakuru avuga ko Tanasha yakuye mu mutima n'ikizungerezo cyitwa Marika Saratais cyagaragaye mu ndirimbo Jeje ya Diamond abona ko atakigizwe. Niko kwigendera nimba arabonye indirimbo ya Diamond Platnumz uriya mukobwa nawe biravuga yuko nawe nyine na Diamond ari ukundi ukuntu babanye. Nubwo ku rundi ruhande umuryango wa Diamond nawe ufite undi mukobwa wamuteganyirije muri Oman. Ikamwibutsa ko mu bakobwa bose Diamond Platnumz yakundanye nabo witwa Wema Sepetu ari we wenyine batandukanye batabyaranye. Iyi ni Inshuti TV ndagushimira yo kora subscribe tuye tubona buri munsi mu makuru yagiye avugwa hirya no hino ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Inshuti TV ikomeza kugenda ikugezanye nitwa Nikwingabiye ibihe byiza.